Nkaba mpagaze imbere yanyu nsaba imbabazi ku cyaha cya jenoside yakorewe Abatutsi nakoze muri Mata 94. Natoje abo natoje bari hano barabyivugira, namaze narabatoje, maze kubatoza baragenda bashyira ibyo nabatoje mu bikorwa, ari byo byo kwica Abatutsi. Rero naburanye mpakana icyaha, mvuga yuko nta cyaha nakoze. Ngeze no muri gereza nabwo nkomeza kunangira umutima, ariko igihe kigeze ku bwa Prison Fellowship Rwanda irimo umudamu witwa Furaha n'abandi bapasiteri bakorana, baje kungira inama barampugura, nza gusobanukirwa n'icyaha cya jenoside nakoze n'uburemere bwacyo bw'indengakamere. Ntirengagije ubuyobozi bwa gereza ya Rubavu, nabwo bwangiriye inama bumfasha kwemera icyaha, bamaze kunsobanurira ubu bw'icyaha nubwo Prison Fellowship Rwanda yari imaze kunsobanurira. Bwa nyuma rero nagize amahirwe yo kuba turi kumwe n'umugororwa witwa Kayitani, yaduhaye ubuhamya bw'ibyo yakoze, bituma noneho numva neza ko nakoze icyo cyaha koko. Bituma rero mfata inzira yo gusaba imbabazi. Ariko kandi kaba nanone ubwo nari mfunzwe numva ko nzize jenoside, icyaha cy'indengakamere, narababaye cyane, bituma niheba. Ndavuga ngo umuryango wanje nawe urapfuye birashize, ndavuga ngo abana banje ntibagishoboye kwiga birarangiye. Noneho ngiye kubona uko baje kunsura bakankababaza, bakambwira ngo ni amahoro, bamerewe neza kandi mbabanye neza n'abo n'abandi Banyarwanda. Noneho abana nabo Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yo kabaho nayo yabafashe neza, abashoboye kwiga bagatsinda babonye na za buruse. Nyuma yaho baragaruka mu Rwanda bakora ibizamini bakoze, ababitsinze babonye akazi, ubu barakora, ubu ni nabo bantunze, bakora mu mirimo, bakora imirimo inyuranye, harimo abakora muri leta, abarimu n'abikorera ku giti cyabo, ariko barize bashoboye kwitunga. Imana rero izaha umugisha abo bantu. Nkaba rero nsaba imbabazi Imana, nkaba nsaba imbabazi Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, nkaba nsaba imbabazi abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, nkaba nsaba imbabazi n'Abanyarwanda bose. Nkaba nanone umuryango wanje nanze kubwira yuko nakoze icyaha ngakomeza kwinangira, nabo bakabimenya. Uyu munsi bambabarire bamenye yuko nakoze icyaha cya jenoside. Rero nkaba ngira ngo rwose nsabe abari abasirikari ko bafata iya mbere baba barakoze icyaha cya jenoside, nabo bagatinyuka bagasaba imbabazi Abanyarwanda kugira ngo nabo babohoke mu mutima nk'uko naje nabohotse. Nkaba nsaba noneho abasirikari ubu ngubu, cyangwa se abakora umurimo wose ujyana n'igisirikare, kwirinda kuzagwa mu mutego wanaguyemo, batandukira igihango bagiranye n'Abanyarwanda cyo kubumbatira umutekano w'Abanyarwanda. Murakoze. Mu by'ukuri kuba mpagaze aha ntabwo ari byiza nakoze. Mu by'ukuri nk'uko uyu mugabo Karurira avuye aha ngaha, niwe wadutoje mu mahindure hariya. Ubwo rero mbere ntaragira icyo mvuga, ndasaba ko aba Banyarwanda bose bari aha n'abari ku muhanda babyumve neza. Ntabwo njyewe nishe Abatutsi kubera ihanurwa ry'indege ya Habyarimana. Icyo cyo Ngihagazeho, ntabwo nabishe kubera indege ya Habyarimana, ahubwo njyewe nakuze nzi ko Abatutsi ari babi. Nabikuye ku ishiga rya sogokuru, kuko ni njyewe wamutekeraga itabi nkicara impande ye akambwira ko Abatutsi ari babi. Ubwo rero narabikuranye, maze kubikurana nibwo numvaga ko ari wo abo bigishaga amahindure, njayo ndiga. Ndangije kwiga nigishwa ko Abatutsi ari babi, noneho hakubitiramo no kuba baratubwiraga aribo bateye igihugu cy'u Rwanda, ubwo numvise koko ko ari babi. Ubwo rero kubera ubuhome no kudasubiza amaso inyuma no kwirara tuzi yuko leta iriho ari izahora iteka ryose, yatumije nirara mu bavandimwe bacu twari duturanye hara mu Rwangeri, ndabica. Uko byagenze rero, habaye ari ku tariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 94, ndi mu rugo numva ku Byangabo induru ziri kuvuga, ndahaguruka. Mfite mushiki wanjye ari hano, abarambwiye tugiye he kuri kumva ku Byangabo byakomeye. Ubwo kubera cya kintu nigishijwe, maze kumenya ko umukuru w'igihugu yapfuye kandi ko yishwe n'Abatutsi, ubwo naramusunitse agwa ngiriya. Mu guhaguruka aravuga ati ngusubije mu nzu uranze, ariko ibizakubaho tuzabona uko bisobanura. Ubwo nasubiye mu nzu n'umubyeyi wanje arazagara mu muryango ati guma aho ngaho wize kwica abantu b'abandi. Ndarenga nawe ndamusunika ndasohoka. Ngeze ku Byangabo nsanga Interahamwe n'impuzamugambi ziraho ku Byangabo, zasinze mbese ziri gukora ibintu bidakorwa. Ubwo nibwo hazaga umusirikare uturutse ku Mukamira, araza ageze aho, yitwaga Mburuburengero, yabaga mu kigo cya Kamukamira, aravuga ati ko ntacu muri gukora ahandi barangije gukora. Ubwo hari Interahamwe yitwaga Dusabimana, akaba murumuna wa Nzirorera uriya wari minisitiri, n'uwitwa Musafiri, n'uwitwa Kinamba, bari bafite imbunda, ubwo bazishyize hejuru barasa hejuru. Bamaze kurasa hejuru bati ubwo twatangiye. Ubwo twarebye haraguru tuhabona Umututsi witwa Rukara turamwica. Tugeze haraguru tuhasanga umukuru we witwa Rusiyani, nawe tuba turamwishe. Turakomeza turazamuka tuja mu cyahoze ari Serire Rwangeri na Busoko. Imiryango nibuka yari hatuye, hari umuryango w'umusaza witwa Rudatinya, n'uwitwa Kaboyi, n'uwitwa Bukumba, n'uwitwa Bihutu. Iyo miryango niyo nibuka yari hatuye, kuko bari abasaza b'inararibonye. Ubwo iyo miryango yari ihari turayica yose turayimara. Ubwo ntibyatereye aho, twarazamutse kuri iyo tariki ya 7 tuja kuri paruwasi ya Busogo. Tuhageze ari Abatutsi bari bahungiye aho mu Kibikira, baturutse hirya no hino, n'abo mu nkengero zari zituye aho kuri paruwasi ya Busogo. Umuryango nibukamo ni uw'umudamu witwa Kabaraza, namubonye aha ngaha, n'umuryango wa Gateyiteyi. Abari bari aho mu Kibikira bo ntabwo namenya imiryango yabo. Abo bose twarabishe turabarangiza. Ubwo twaramanutse tuva kuri paruwasi ya Busogo tuza ku muryango w'umusaza witwa Muhinda Abiri. Uwo muryango nawo turawica turawurangiza. Mu by'ukuri rero ibyabaye si byiza. Ubwo nabaye ndi muri gereza ya Musanze, mbona abandi bari kwirega, njyewe ndanangira, ndavuga ndi ntugiye kwemera ngo nishe abantu. Ubwo nimukira muri gereza ya Rubavu, ni naho nahindukiye. Hari abapasiteri bazaga bo mu muryango wa Prison Fellowship bafatanyije na gereza ya Rubavu, Harimo uriya muyobozi uyobora gereza ya Rubavu, baratwigisha batwereka ububi bw'icyaha twakoze. Ariko nararyamaga umutima ukambaza ngo abantu wabiciye iki, nkabura icyo nsubiza. Bigeze aho inyigisho zimaze kunjamo, ndandika nandikira iyo miryango yose navuze niciye. Maze kuyandikira baza kuri gereza bari kumwe n'abapasiteri, imbabazi barazimba. Mu by'ukuri rero nje hano muri rusange kugira ngo iyo miryango ifite ababo bose baguye aho hose navuze ko rwose mpfukamye imbere yanyu ko mwami imbabazi. Nkaba nkomeje gusaba imbabazi umuryango w'umuhungu witwa Munana, ashobora kuba ari hano. Habaye ku tariki ya 7, ku tariki ya 8, twumva yitwa mu Mugogo bari gutabaza ngo havumbuye y'umututsi. Twasanze ari uwo mwana ari kumwe na nyina, turabazamura tubagejeje haruguru gatoya nyina turamwica. Tumwishe uwo mwana, ari umuhungu twari turi kumwe, aramurokora amujana iwabo. Nizere ko ari musaza wuriya mudamu Mukadariyo, amujana iwabo arokoka gutyo. N'ubu barahari, nawe nkaba ndi kumusaba imbabazi rwose ko namukoreye icyandenga kamere. Mu by'ukuri nico canzanye aha, murakoze. Narahemutse igihe nari nyoboye polisi mu cyahoze ari komine Mukingo, uwo bitaga burigadi. Mu 1991 mu kwezi kwa 2 natondetse urutonde rw'abatutsi b'ibyitso bagombaga kwicwa, barishwe. Abo bakaba harimo abari mu murenge wa Busogo, harimo Rudatinya, harimo Bukumba na Segahwege. Mu murenge wa Gataraga harimo Gasahane, Kaderevu na Kabango, hakabamo Biniga na Sabini, Kirizoroge na Forora. Mu murenge wa Shingiro hari harimo witwa Karyango, Baheza, Kabanga, Kabanda, Ngango, Bernari na Gapira, se w'umuhungu uyobora ibuka mu murenge wa Kimonyi witwa Ndangamye. Abo bose barapfuye 91 bazira ko ari ibyitso, ari nje babasize ku rutonde. Byarakomeje, ubugizi bwa nabi bwarakomeje mbere yuko hagera mu kwezi kwa 4 muri 94 mu kwa 3 natanze imbunda 120 mu mirenge yose yari igize komine Mukingo, aho buri murenge buri konse nagiye mu imbunda 15. Izo mbunda natanze ku itariki ya 7 94 nizo zishe imiryango y'abatutsi. Mu by'ukuri maze gukora ayo mahano nahungiye muri Zaire. Nahungiye muri Zaire, mvuyeyo ndafungwa bike 96. Nyuma bigeze mu 2000 aho ntangiye gukurikiranira inyigisho z'amadini n'amatorero, ntangira kwemera, ngenda nemera igice, ariko nkurikiranye inyigisho za Prison Fellowship naremeye nsaba imbabazi. Nagerageze gushaka uhagarariye ibuka mu murenge wa Busogo ntiyaboneka, ariko haboneka uhagarariye ibuka mu murenge wa Kimonyi, musaba imbabazi, ampa imbabazi mu izina rya bagenzi be. Nkaba nsaba imbabazi abarokotse jenoside bose bo mu cyahoze ari komine Mukingo, kuko intwaro natanze arizo zamaze imiryango yabo yari ituye mu cyahoze ari komine Mukingo. Nkaba nsaba imbabazi abanyarwanda bose, ngasaba imbabazi n'umuryango wanje, kuko ibyo nakoraga byose ntabwo wemera ko nja kubikora. Amadamu wanjye nawe ari hano yarambuzaga, ariko nkanga, ndetse yageze kumbwira ati uri umusirikari wakwigira mu nkotanyi ibyo gukora ni ndavuga nti ntibishoboka, niyemeje kurwanya umututsi aho naje mu batutsi. Yangira inama kuja mu nkotanyi ndamwangira, Ndavuga ni njyewe ntabwo naba nariyemeje guhiga umututsi kuva 91 none ugenze nje mu nkotanyi. Mu by'ukuri nkaba nsaba urubyiruko ko rutazishora mu mahano nk'aya twagiyemo. Muri rusange aba rwose icyo cyaha nakoze gisabira imbabazi abarokotse jenoside bose bo mu cyahoze ari komine Mukingo ko bampa imbabazi. Iki cyaha twakoze ni indengakamere, ni ubuhemu bukabije, twahemukiye igihugu cyacu, dore na n'ubu ngubu amaraso twamenye aracyagikururira umuvumo. Rero njyewe navukiye muri jenoside kuko navutse ku itariki ya 2 z'ukwa 7 57 z'ukwa 9 plutôt. Jenoside itangira muri 59, mukunze kuvuga ngo yabaye muri 90 94. Nonse amashereka ya jenoside, nywa isupu cyangwa se umufa w'inka z'abatutsi zatemwaga icyo gihe, batwikirwa ndi mu mugongo wa mama. Urumva ko iyo izo nka ba data baryaga, nanjye mama uko yabaga ari kuzirya nabaga ndi ko rimwe na rimwe umuntu afata n'ikiyiko agahisha umwana isupu. Umwana w'imyaka 2 aba yatangiye kurira muri ibyo, cyane ko n'imbyino ababyeyi bacu babyinaga zitari nziza. Abaparmehutu baraduhemukiye, bakora revolisiyo y'ububwa. Nta muntu ukoraho revolisiyo ngo avuge ngo aratsinze, uwatsinze amusenyera, amutwikire, amwice, ahubwo amwereka ko yamutegekaga nabi, noneho nawe akamutegeka neza nk'uko FPR iri kubigenza ubu ngubu. Data yari umwarimu, ari umuparmehutu ubana n'abandi baparmehutu. Iyo babaga bamaze kunywa inzoga, nkunze kubivuga abenshi wenda mujya mumbona no kuri bya byuma byanyu, niba ari YouTube niko njya numva mubivuga, mumbabarire, ariko ugasanga babyina ngo nimubatwike bashya amazuru batazasubira bokabura ikibondo umva gutsindwa kw'abarunari. Mwibaze namwe iyo mbyino mu bana bawe, ngo nimubatwike bashya amazuru batazasubira ngo bokabura ikibondo. Ubwo turi kujya guca ibitoki iwacu mu rugo mu ntoki z'abatutsi, ibinyomoro byabo, indimu, byo basize byose, ibyo byaribwaga n'iwacu mu rugo. Nzi ko hari na mukuru wanjye utuye mu itongo ry'umututsi witwa Pauline Gaparayi, kugeza n'uyu munsi ntazi iyo yaba yaraguye, ariko banayita mu itongo rya Pauline, ntabwo bahita mu itongo rya data. Icyo ni ikimenyetso nge nshingiraho ngaragaza ko jenoside twakuriyemo, noneho leta mbi ikayidushoramo iduhaye imbaraga, ari mbi cyane kandi ko yateguwe. Nihuse ndetse n'izo mbyino za ba data, natwe ubwacu tumaze gukura twari dufite amatorero anyuranye nk'uko mwaboze abangaba mwaboze mubona babyina. Nabaye rero mu rukerereza, mba mu itorero Irindiro rya Bikindi Simoni, ni umuturanyi wanyu hano muri Mutura. Iryo torero na hano iwanyu Musanze twarahageze. Imbyino twabyinaga zari izo kwangisha abahutu abatutsi. Abantu bakunda gukerensa jenoside n'abayipfobya, bashaka kongera gukurura amacakubiri mu Rwanda, bifuza ko amaraso yahora ameneka mu Rwanda, bajya bavuga ngo ni indege ya Habyarimana. Ndagira ngo mbahakanire. Dutaha Stade Amahoro i Kigali twizihiza anniversaire y'iyo independence itariyo. Abari hano bamwe muri mwe mushobora kuba mwari muri no muri stade twari kumwe, ariko imbyino twabyinaga n'iz'amacakubiri. Urugero, ibuka imitaga wirirwa gugenda amajoro menshi urara rubunda, utuye ubutware cyangwa zibwamuka bigomwa bawe babikeneye, n'iyo ubijyanye ukabigezayo byaragushegeshe niba nagushimeye, maze wishimire ubwigenge. Ubwo twabyinaga ngo twasezereye ingoma ya cyami, ariko twebwe dufite simezi ngo imbi ya gikolonize, dufite imezi. Ibuka iyo independence urimo ushinyagurira abantu ababo baheze hanze. Njya nkunda kuvuga ngo iyo mbimenya. Mama na papa baganiraga kenshi inshuro nyinshi, iyo bavugaga ubugome bw'abatutsi nta handi baheraga ni ku mugabekazi, umugore w'umwami. Ngo yahagurukiraga ku nkota ngo ari gusoza umwana umwaka, ngo umwana w'umushishe w'umuhungu bakamuhagurukira ku nkota yishinze mu mutima. Ngo bashahuraga umusore mwiza ibishahu bamushahuye bakabyambika karinga, umugore mwiza bakamuca amabere bakayambika karinga. Ayo ni amagambo ababyeyi bacu bavugaga. Ndashaka kugira ngo mbwire abaraha, none se Habyarimana afata ubutegetsi akora kudeta ko yarahiritse Kayibanda ari mugenzi wari abahutu gusa, abatutsi bishwe icyo gihe 73 bo bazize iki niba twitwaza indege? Inka zabo zariwe, amazu agasenywa, bari bakoze iki ko bari abahutu gusa bakoranye kudeta? Icyo kinyoma rero abanyarwanda dukunda kwicaraho n'ubu kikigenda gisigirizwa, nicyo kitugejeje aha. Ni nayo mpamvu nge ntashobora kwemera 82 Rizinde n'abakanyarengwe bashaka gukorera kudeta Habyarimana. Abatutsi basenywe amazu icyo gihe bazize iki? Kwari Habyarimana na Rizinde bari bameranye nabi n'abakanyarengwe ari abahutu gusa, abatutsi b'icyo gihe baba barazize iki? Iyi ndirimbo maze kuririmba tubyina tubashinyagurira, Habyarimana ntiyari yicaye nk'uko mwicaye muri abayobozi, ntiyari kumwe n'umugabekazi w'Ubwongereza Elizabeth, ntiyari kumwe na ba Mobutu n'abandi ba perezida barenga 50. Abo batutsi twabaga turi kubashinyagurira bitewe n'iki? Ibitero by'iyi ndirimbo byose nibyo gushinyagurira abatutsi, kigasoza kivuga ngo uzaba intwari ntibabara imyaka. Habyarimana muri icyo gihe yari ku isonga ayoboye ingabo, bivuga ngo muri 59 yari ku isonga ayoboye ingabo. Abo batutsi baziraga iki icyo gihe niba abantu bakitwaza indege? Ndihuta noneho nababwiye ko muri 90 inkotanyi zitera nari ndi mu mujyi wa Kigali. Ibyo bitwaza mbizi, mbihagazeho n'amaso yanjye. Nari ntuye ku Gitega. Abatutsi bafashwe, bishwe, bakubiswe, ari abajyanywe muri stade i Nyamirambo, ari abajyanywe za brigade, ari abajyanywe criminologie, abo bose nababonyeho kuko naratemberaga. Renzaho na Munyakazi ibyo babakoreraga ndabizi, simbikangwa n'abajandarume ibyo bakoraga ndabizi. Indege se yari irahanuka? Ni iyihe ndege yari yahanutse? Hano Musanze, hano kuri stade, niho izina ryakomotse ngo ndi ikinani cyananiye abagome n'abagambanyi. Abo twari kumwe, ntawe ndi buvuge izina mu mbabarire, ariko abo twari kumwe mwibuka amagambo yahavugiwe. Njye nari nambaye igitenge cyanjye hasi no hejuru cya MRND, ariko butini yari ya gisirikare. Pistole nari mfite yakomokaga mu gisirikare. Amagambo yahavugiwe ndi ikinani cyananiye abagome n'abagamba, uwo ni Habyarimana. Noneho abitwaza ya ndege bajye bahagarara. Njye icyaha nakigizemo uruhare rukomeye, ari nacyo gituma ngomba gusaba imbabazi, mvugisha ukuri, nkibutsa n'abo twafatanyije. Mumaze kumva akarorero ko avuze ko nta muntu yatemye, nta muntu yakubise ubuhiri, nta muntu yarashe, ariko yaratoje. Ese abavugaga amagambo adushishikariza kwica abatutsi bo ni abere? Mujye mwibaza. Twakoze za mitingi nyinshi, ntaho tutageze. N'uyu mujyi twarawuzengurutse, twagendaga ku mabisi hejuru. Abatutsi bahakoromekeye icyo gihe ni benshi. Habyarimana yaravuze ati umunsi namanukanye n'izi nterahamwe zanjye, murabona uko bambaye. Twari kumanuka tujya he niba atari ukwica abatutsi? Abamwakiriye n'abafashe amadisikuru ahangaha, ni irihe jambo rindi ritavuzwe atari ukuvuga ngo mwabatutsi mwebwe muri gufasha bene wanyu, mwebwe muri kohereza amafaranga? Ntibazabasanga. Saha si hano i Musanze, njye iki gihugu narakizengurutse muri za mitingi zose. Ibyo twakoragamo, amamodoka yamenerwaga, amazu yasenywaga, ibyo byose ndagira ngo mbabwire ngo Habyarimana yariho, yari perezida, ari nawe wagombye kubihagarika. Ndashaka kugira ngo mbibutse abanyamusanze mwebwe, kugira ngo mbabwire ko ikintu cy'amateka kugihisha abana bacu. Ubu ngubu aba badamu bari kurira, nabyumvise bari kurira, ariko twabikoraga bareba. Ibyo twasahuraga byose twabijyanaga mu ngo zacu, ntabwo twabijyanye ahandi. Niba ari izo nyama, ntabwo nagiye mu rugo ngo mfate isafuriya nteke. Tujye tubwizanya ukuri, dusase inzobe, dusabe imbabazi. Niba ari igitenge cyacuzwe umudamu runaka, ntabwo ari njyewe wagikenyeye, ni umugore. Uko niko kuri tugomba kugenderaho. Niba ari ibishyimbo byakuwe mu mutiba byaje iwawe, niwe wabitetse madamu, niwe wabirobanuye. Nimureke gushinyagurira rero abarokotse, ahubwo tubasaba imbabazi, tubabwiza ukuri kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge bugerweho. Kuko nidukomeza ikinyoma, abana bacu nabo bazongera bajye mu byo twagiye. Ababyeyi baraduhemukiye, ntabwo dukwiye gusiga umurage w'ababyeyi badusigiye. Nimureke tuvugire ahagaragara, dusabe imbabazi nta buryarya. Ndagira ngo nibutse abari aha ku itariki ya 3 z'ukwa 4 1993, uwari ushinzwe iperereza muri perezidansi ya Repubulika y'u Rwanda, Iyamuremye Augustine, yakoreye perezida wa Repubulika na guverinoma ayoboye raporo y'ingo zimaze gusenywa z'abatutsi n'abatutsi bamaze kwicwa muri prefegitura ya Ruhengeri na Gisenyi. Iyo raporo yamukoreye, iyaba umuperezida ushyira mu gaciro, iyaba abantu bari muri guverinoma itarateguye jenoside, abo bantu bicaga abo bantu bagombaga kubafunga nk'uko natwe ubu dufunze. Ariko ninde wambwira ngo niba yari IPG cyangwa niba yari Subutiti yakoze dosiye y'umuntu wishe umututsi ngo ayinyereka hirya? Iyo Iyo raporo yakozwe nje muri Ruhengeri, nafatanya Mutera, Gatonde, Nyarutovu na Nyamugari. Harimo ingo zasenywe n'abatutsi bishwe icyo gihe, hari n'abakomeretse, hari n'abahunze. Haba harakozwe iki wowe ukivuga ngo jenoside ntiyateguwe, ntiyashishikajwe? Ni ukuvuga ngo naje hano nk'umunyarwanda washishikaye muri jenoside, ndetse mbishishikariza n'abandi. Nanjye ubu ndi mu rwego rwa mbere kuba icyitso cy'abayobozi, gushishikara no gukora jenoside, kandi niko byagenze. Ndashaka kwibutsa abahutu bari hano, njyewe iyo ngiye gutanga ubuhamya ntago nza muri ndi umunyarwanda, ahubwo ndaza muri bya bice bitatu. Imbyino twabyinaga aha tuzenguruka hano yavugaga ngo iki? Mwarayibagiwe se? Ingabo z'u Rwanda murakomeza umurego, ntimunanirwe, mukomere ku rugamba, Habyarimana tubereye ku isonga. Abaturage natwe twese twarahagurutse muri serire na segiteri, gushakashaka hose inyangarwanda n'ibyitso byazo ziragahera. Inyangarwanda zari zande, ibyitso by'inkotanyi byari byande. Muri serire se inkotanyi zari zaravuye iyo zari ziri ku rugamba, ziza muri serire, zijya i Cyangugu, zijya i Gisenyi, zijya i Gitarama, zijya i Butare, zijya Gikongoro. Hano se nubwo zahinjiye zigafunguza barizinde, zahamaze kanga, zaraje zihishamo, hitwaga bande niba atari babatutsi duturanye? Bariyeri zagiyeho kuva muri 90 zahigaga bande. Nashimye uriya mupolisi we wemera ati njyewe ni nanjye wakoze urutonde, biriya byo ndabyemera. Abayobozi nibo bakoraga urutonde bakaturangira abo tujya kwica. Icyo uwari umuyobozi kiriya gihe cya MRND azajya gisabira imbabazi. Itariki ya 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 27, iyi Ruhengeri yose yabayemo imyigaragambyo mu makomine atandukanye ya MRND, hitwa bande? Abatutsi. Aho ni mu kwezi kwa kane, kwa mbere, bambe kwa mbere 93. Ubwo ni kwiwacu Gisenyi, naho muri za Giciye Karago. Ndagira ngo nkosore wavuze ngo muri 91 niho Kibirira yishe. Inkotanyi zateye ku itariki ya 1 z'ukwa 10 muri 90. Ku itariki ya 2 abatutsi b'Ikibirira barishwe, n'abiwacu Kayove baricwa, harimo umusaza witwa Sefura n'umugore we. Ibyo mvuga ni ukuri, ntabwo rero bya biragera no muri 91. Aho ngaho mujye mwemera ko umugambi mubisha watangiye muri za 59 wakomeje ukura, tuwukuriramo twanga abatutsi nk'uko Rugumire yabivuze. Ndasubiramo nti iyo mbimenye. Twagiye mu myitozo ya gisirikari dukuwe muri za minisiteri no mu rundi rubyiruko, rw'amasegiteri igako, abandi Gabiro, njye nagiye igako. Ntabwo twari tugiye kwiga igisirikari cyo kujya kurwana ku rugamba, cyari icyo kurwana twica abatutsi, uko kwari ukwiga kwica tugize vuba. Ntabwo twari tugiye ku rugamba. Na hano mu Ruhengeri mwibuka amabisi 3 yahahagurutse, n'uwayihagurukije n'uburyo bayazanye akagera i Kigali. Abo basore bamwe muri bo n'ubu turi kumwe, turafunganywe mu magereza atandukanye, kandi tugenda twibukiranya uko twabinyuzemo. Mujye mumwemera ko jenoside yateguwe igashyirwa mu bikorwa. Ni nayo mpamvu nge nkunda gushimira leta, nkanavuga nti nanjye iyo mbimenye, cyangwa nkavuga nti kuki nge ntavutse iyi leta yarafashe igihugu. Iyo twabaga turi mu rukari ngo turi kwiga imbyino gakondo, twigishwaga kenshi gukura inkota, kurasisha imiheto, ukibwira ngo ni umuco, ariko uwabiteguraga we yarazi icyo agendereye. Ayo mahiri twigishijwe cyangwa gutera imijugujugu nibyo twakoresheje, mwagiye mwumva byitwa nta mpongano y'umwanzi. Rero ubuhamya bwanjye ni burebure, mbisubiyemo n'inzira zose twanyuzemo, uko twavaga muri mitingi. Ndibuka tuva mu ya Mugesera ku Kabaya, ibyo twakoze hariya ku Kamonyi, ibyo twakoze tugeze ku giti cy'inyoni, ibyo twakoze muri uriya mujyi wa Kigali. Habyarimana yariho. Banyarwanda, Banyarwandakazi, bavandimwe, Bahutu bagenzi banjye, mureke dusabe imbabazi. Twarahemutse birengeje. Indege yo mwita ngo ni imbarutso yabaye Abatutsi barishwe, barafunzwe. Nushaka kungisha impaka nzaguha amazina. Ntago wahisha amateka, ntibishoboka. Iki gitabo cyanditswe n'abana barokotse jenoside cyitwa Ishavu ry'Abato. Aba bana biga muri Saint Andre, nta n'umwe wari ufite imyaka 10, bari hasi y'imyaka 10, ariko inzira twabanyujijemo, inzira banyuzemo, umusaraba bahetse ubu niwo bari kwandika. Namwe murimo mubihisha, mutwikira abana, mwabagore mwe nimubabwiza ukuri. Ngiye gusoza, nsojeje ngira nti harabaye ntihakabe. Nsojeje ngira nti wowe uri hano ukaba ugikerensa jenoside, ni akazi kawe, Imana izabikubaza nk'uko Prison Fellowship ihora itwigisha. Ndabashimira cyane, ngashimira ubuyobozi bwa RCS, ngashimira guverinoma y'u Rwanda n'Abanyarwanda, by'umwihariko aba Batutsi twakoreye umusaraba, twirukanseho mu mvura y'amahindu, baraye mu binoni, baguye mu miziba, baraye mu mashyamba, batereye biriya birunga, bamwe baniciwemo. Mureke tubasaba imbabazi. Bavandimwe, mwebwe mwaje gusaba imbabazi, muhaguruke muze hano. Twakoze amahano adakwiriye, twakoze amahano akabije cyane. Twagize abana imfubyi, twafashe abagore ku ngufu, twishugwa agashinyaguro. Ubirebye ubu Imana ibazo ikabahagarika imbere yacu, twese uko duhagaze aha twakwikubita hasi. Hari abari hanze mu kidegembya, muzi ngo byararangiye, ariko ushatse wasaba n'imbabazi utagombye gutegereza.